Nk'uko mubizi dusanzwe tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye, mwarimu dusanzwe mutuzi channel yitwa Humble JD Studio, kandi ngira ngo ndakeka n'ubwa mbere nje kuri kamera. Abantu benshi mwajyaga munyumva mvugira kuri background nyine ndi inyuma yawo. Uyu munsi byabaye ngombwa ko nizera kuba tanzi mwanyumvaga mvugira hanze. Amazina ababyeyi banyise nitwa Ndayizeye Jean de Dieu. Ninjye twabanaga uri inyuma ya mikoro na kamera byose. Ngira ngo uyu munsi murambona ko nagize hano kuri kamera. Ngira ngo nta kindi kinzanye, ikintu kinzanye no kubabwira yuko channel yitwa Humble JD Studio nkuko twari dusanzwe tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye, uyu munsi ikaba yahindutse, tukaba bitewe n'ibitekerezo by'abadukurikiye cyangwa se abareba ibyo dukora batugira inama. Channel turayihindura, ubu yitwa Nkunda Gusenga TV. Ni muri urwo rwego kugira ngo dutambutse ijambo ry'Imana rigere ku isi yose riciye muri twebwe, cyangwa se nawe uri kutureba ugira icyo ukuramo. Twafashe umwanzuro wo gufata channel tukayihindura tukayita Nkunda Gusenga TV. Tuzajya ducisha ibiganiro bitandukanye, ubuhamya, ubutumwa, abaririmbyi, abaramyi, mbese ibintu byose bitandukanye bijyanye na gospel cyangwa se bijyanye n'iby'Imana. Ngira ngo hari ibintu bigera nko kuri 5 wowe udukurikiye aka kanya wakora kugira ngo tubane kandi dukomeze gukora umurimo kandi tutiganda. Ndagira ngo mpere ku cyambere. Icyambere wowe udukurikiye, nimba utarakora subscribe, yikore, reba hasi kukazogera uyikore kugira ngo tujye tubana. Kandi ikindi, iyo umaze gukora subscribe hari akazogera hasi urakazamura ugakoraho kugira ngo tubane igihe buri gihe kugira ngo tujye tubana, kuko iyo ukanze ko kazogera, iyo dushyizeho ikiganiro ukibona uri uwa mbere, notification urayiboneka kugeraho. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, mu bintu dukora dukeneye motivation cyangwa se inama cyangwa se inyunganizi. Niba ibyo dukoze ubibonye ukabona ufiteho icyo watubwiraho, inyunganizi, igitekerezo, comment, wadushima, biradufasha, bitwongerera imbaraga zo gukora. Jya hasi muri comment wandikemo utubwire igitekerezo cyawe cyangwa se kubyumva, cyangwa se uko ikiganiro twacishije nimba cyagufashije. Icyo ni icya kabiri nababwiraga. Icya gatatu, kugira ngo dutambutse ubutumwa bwiza biciye muri wowe, nuko ikiganiro cyangwa se ibiganiro tuzadukora uzadufasha kubisharinga mu nshuti, mu magroupe, mu bandi bantu b'inshuti zawe, kugira ngo dutambutse ubutumwa bwiza bugere ku isi yose biciye muri ngewe, mu wakoze ikiganiro, biciye no muri wowe. Icyo ni icya gatatu. Icya nyuma dusorezaho, ngira ngo wowe wakurikiye ibintu byacu cyangwa se warebye ibintu twabagejejeho, ntukagende udakoze like. Like buriya ni ikintu gikomeye, iradufasha buri twongera imbaraga zo gukora, kugira ngo ubutaha tumenye aho tugeze, tumenye nimba tudakora neza cyangwa se dukora neza bihagije. Ngira ngo yari introduction cyangwa se incamake z'uko twahinduye channel twabagezagaho. Murakoze, mujye mubana natwe kandi mujye mudukurikira. Imana ibaho umugisha, kandi mbijeje ko uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye, kandi tugomba gukorana namwe. Imana ibaho umugisha.